Yes, reka tubasuhuze, twizere ko muguwe neza mu mpande enye z'isi, aho muri hose, aho muri mu karere ka Musanze, ahantu bari hatandukanye. Nizere ko dukomeje kwirinda cyane. Ahangaha rero twe turacyari ku Muvuduko TV, ushobora kubana natwe gatanu kuri gatanu, uzi ugakora subscribe, tukagenda tuyibanamo neza. Kandi reka rero nze mbagezaho inkuru ishekeje, ariko kandi nanone buriya yigisha. Buriya wari uzi ko gusura umukunzi wawe cyangwa se uwo mwashakanye ari ikimenyetso gikomeye cy'urukundo? Come on. Ubusanzwe gusura ni igikorwa buri wese aho ava akagera akora, ariko benshi birinda kubikorera mu ruhame cyangwa se bari kumwe n'abantu babo b'ingenzi cyane nk'inshuti, bitewe n'uko baba bifuza guhora bagaragaza uruhande rwabo rwiza. Turacyari Umuvuduko TV on YouTube. Iyo rero umubano wakomeje kuba mwiza rero, buri wese akiyumva muri mugenzi we, hari igihe baba bameze nk'abavandimwe batagitinyana, ku buryo buri wese yakora buri kimwe nta soni afite. Ese buriya gusura uri kumwe n'umukunzi wawe cyaba ari ikibazo? Iki ni ikibazo rero aho uri hose. Abantu bari Burundi, reka tubasuhuze twemwe nk'Umuvuduko TV. Gusa rero ni ibisanzwe, nk'uko twabivuze haruguru, ndetse ntiwabihagarika burundu nk'uko utareka kurya cyangwa se kunywa cyangwa se guseka n'ibindi. Ni igikorwa kibera mu mara, aho aba yohereza umwuka utari mwiza hanze, kandi ni ikimenyetso cy'ubuzima bwiza, kuko haramutse hariho umuntu utabikora yaba afite ikibazo gikomeye, yanajya no kwa muganga. Nubwo akenshi bifatwa nk'igikorwa giteye isoni, ariko ubushakashatsi burabivuguruza, aho bushimangira ko icyo gikorwa iyo gikozwe n'umuntu uri kumwe n'umukunzi we cyangwa se uwo bashakanye bifatwa nk'ikimenyetso cy'urukundo nyarukundo. Umwe mu bakoraga ubu bushakashatsi ari we De Cesare, mu gitabo cye yise Naked Printing, avugamo ubuhamya bwe, aho avuga ko umunsi wa mbere asubira umugabo we ari nawo munsi umunezero n'urukundo rwinshi byatashye mu rugo rwabo, kuko umugabo we yahise yongera kwifuza kuzasazana n'umugore we kubera icyo gikorwa gifatwa nk'igisuzuguritse yari akoze. Twe turacyari Umuvuduko TV on YouTube. Niba utageraho witangira ukabona urasuza uri kumwe n'umukunzi wawe kandi utabasha kubikorera mu ruhame, ni uko wiyumva neza kandi ukaba wumva utekanye rwose. Ibyo byerekana urukundo rukomeye mufitanye mwembi. Twe turacyari Umuvuduko TV, mubyibuke. Niba ufite rero umukunzi cyangwa se uwo mwashakanye mujya museka cyane mugakwenkwenuka mu gihe umwe muri mwebwe asuze, mbese bikaba intangiriro y'ikiganiro cyanyu, nuko mwembi mukundana cyane, ndetse bigaragaza ko ntacyo mujya muhishanya. Ikindi gikomeye ubushakashatsi bugaragaza ni uko niba utinya gusura uri kumwe n'umukunzi wawe cyangwa se uwo mwashakanye, bishatse kuvuga ko n'ubusanzwe hari ibindi bintu byinshi umuhisha. Muri make ntabwo umwizera na gato. Nyuma rero yo gusoma iyi nkuru rero, ntuzongere kwitangira uri kumwe n'umukunzi wawe. Gusura ni igikorwa kizagufasha kwerekana uwo ukunda ko umukunda by'ukuri. Ahangaha rero twe turacyari Umuvuduko TV, tugenda tugana namwe gatanu kuri gatanu, tuganira rero, twizera ko muguwe neza cyane aho muherereye. Twagiye tubibona abantu hari ibintu bahishanya abakunzi n'iki, ariko kuri aka kanya twe tugiye kuza nyine kubabwira iyo nkuru isa naho ishekeje ariko nanone itangaje. Reka twizere ko muguwe neza cyane aho muri hose mu mpande z'isi. Ciao.